Kugira ngo muricara. Hallelujah. Mwicaye kera. Hallelujah. Yesu ashimwe. Ya Imana ibahe umugisha mwese. Uku niko kumakisimiza, kuzuza umunsi w'Imana. Yesu ashimwe. Hallelujah. Iyo Imana ivuze ngo, cyangwa se abantu bakavuga ngo uyu niwo munsi twaguhaye nawe, tureke imirimo yacu, tugukorere, tukuririmbire, tushime ibyo wadukoreye, tukumve. Amen. Hallelujah. Tugahera mu gitondo saa 2 tukageza saa 12. Uwo munsi tuba twawutanze. Hallelujah. Kandi ni umugisha ukomeye cyane. Yesu ashimwe. Hallelujah. Tukaba tubashimiye mwebwe mwese mwagarutse uyu mugoroba kugira ngo twongere tubane mu mwanya wo kuramya Imana no kuyihimbaza, tuyishimira ibyo yadukoreye. Iyo Mana rero yongeye kubagarura mu nzu yayo, urubyiruko muri abanyamahirwe. Amen. Kumenya Imana uri umusore mu myaka 15, 18, 20 ushira 30 muri iki gihe cya .com. Hallelujah. Ni umugisha ukomeye cyane, kuko ibizira byose n'ibyaha byose byabaye hafi y'abantu, biba muri telefone. Amen. Ariko ukabirenga, ukoza ubwonko bwawe ukabukuramo ubucafu bw'izaduka n'ibindi, ukabushyiramo ijambo ry'Imana, ukabushyiramo guhimbaza Imana, uri umunyamugisha. Hallelujah. Uri umunyamugisha ukomeye cyane, imbere yawe ni heza. Reka dukomere Imana amashyi ku bw'iyo mirimo yabakoreye muri bose. Hallelujah. Ya sinzi icyo navuga, ndishimye cyane. Imana ibaha umugisha. Imana iha umugisha abaririmbyi ku ndirimbo nziza. Hallelujah. Reka twongere dukomere Imana amashyi. Reka twongere dusome cya gice cyacu, ariko turagishingiraho tuganire hejuru yo kuramya Imana no kuyihimbaza. Zaburi 103 umurongo wa 1 kugeza ku wa 5. Bakidushirire kuri ekran tugisome, nyuma tuganire hejuru yo mutima wanje himbaza Uwiteka. Turinjira cyane mu mwanya wo kuramya no guhimbaza Imana. Hallelujah. Zaburi 103 umurongo wa 1 haravuga ngo ni Zaburi ya Dawidi. Mutima wanje himbaza Uwiteka, mwa bindi mwo byose mwe muhimbaza izina rye ryera. Mutima wanje himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Mutima wanje himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Hakurikira niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose. Cyo ni icya mbere. Icya kabiri, Uwiteka agukoreye agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo butazarimbuka, butazaja muri rwa rwobo, butazaja Jehenamu, akakwambika imbabazi no kugirirwa neza nk'ikamba. Turi mu mbabazi z'Imana. Agahaza ubusaza bwawe ibyiza, nubwo uzakuruka umusaza, agatuma usubira mu busore bushya bumeze nk'ubw'ikizu. Hallelujah. Ibintu 5 Dawidi yashingiyeho ahamagara umutima we kugira ngo uhimbaze Imana. Rero muri biriya 5 byose twizemwo kimwe, nicyo twize iki cyumweru: niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose. Hallelujah. Kandi twaganiriye dusanga imbabazi, kwakira imbabazi, guhabwa imbabazi niko gukizwa, kwemera imbabazi niko gakiza. Iki Imana yaje gukora, yaje Yesu, yatanze Yesu ngo akureho icyaha cyari gitandukanije umuntu n'Imana, cyari cyarakinze ijuru, cyatumaga Imana itegera umuntu. Yesu nicyo yaje gusenya, nicyo yaje gukuraho. Hallelujah. Twavuze ngo Adamu amaze gucumura Imana yarakinze, Adamu arahaba arapfa. Bibiliya ivuga ngo namwe yarabazuye. Noneho Imana itangira kurwana na gahunda yo gukuraho icyaha, yo gukuraho inzitizi kugira ngo yongere isabane na mwene muntu. Rero kubabarirwa ibyaha niko gakiza, kwakira imbabazi z'Imana. Haleluya! Kumenya agaciro n'imbaraga n'amabanga y'umusaraba niko gakiza. Ibintu by'umusaraba byarangoye cyane, byaranyinjiye. N'ubu naringiye mu rugo kuruhuka, sinzi aho nirambitse ku gitanda bien sûr. Maze kwirambika fungura WhatsApp nsanga umusaza umwe ngo ni Manga arimo araririmba, ni umusaza arimo araririmba indirimbo y'Igiswahili ivuga ngo usiku kabla ya kuteswa Yesu. Haleluya! None araririmba aravuga ngo akaukamata mkate akaumega, twaeni mule, huyu ni mwili wangu na damu yangu iliyomwangika kwa ondoleo la makosa. Mpita mzuka. Haleluya! Numva akanyamuneza karanishe, numva ibyishimo biranishe. Haleluya! Yesu yakoze umurimo munini wo kuduhuza n'Imana, kandi kugira ngo aduhuze n'Imana yamennye amaraso ye kugira ngo ibyaha byacu bibabarirwe. Iryo banga uzarihishurirwe. Haleluya! Uzarihishurirwe n'ibanga rikomeye cyane, niko kwinjira. Twabyerekanye harya muri wa musaraba, turavuga ngo mbere yuko Abisiraheli Imana ibakira babanzaga kwinjira mu gicaniro. Twari ko tureba ihema, kuva mu muryango ugahita winjira ku gicaniro cy'ibitambo. Amen. Amaraso akameneka, kuko Bibiliya ivuga ngo hatariho kumeneka amaraso ntiyariho kubabarira iki ibyaha. Amaraso yamara kumeneka, wewe wazanye cya gitambo, Imana ntibikikubazeho icyaha. Ibyaha byose biba byagiye muri ya nyamaswa, kandi ni nkaho uba wapfuye, uba wafanye n'irya nyamaswa. Amen. Dukomeza kwerekana uburyo kuva harya ku gicaniro uzamuka uja ku gikarabiro. Haleluya! Yagera ku gikarabiro, igikarabiro cyari gikozwe mu ndorerwamo, akirebera mu ijambo ry'Imana. Amen. Akaba akozwe ibyaha, akoga, akaba mwiza kubera ijambo. Icyo kintu sinagisobanuye cyane, ariko cumve, nta kindi kitugira beza ni ijambo ry'iki ry'Imana iyo warisomye. Kuko Yesu yaganiriye n'abigishwa, agera aho abareba baramunezeza, arababwira ngo mumaze kuba beza ngo kubera ijambo ndababwiye. Ijambo ritanga ubwiza, ijambo ritanga akanyamuneza, ijambo rikosora ibitekerezo, ijambo ritanga umuco mu bitekerezo, ijambo rihumuriza umutima, ijambo. Haleluya! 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 Ijambo ry'Imana rirema urukundo aho rutari ruri. Ijambo rigira umuntu mwiza. Wamara kandi ijambo rimaze kukweza, ukireberamo muri ya ndorerwamo y'ijambo ry'Imana, ukareba urugendo rwawe, ukongera ukareba iby'Imana yagukoreye. Cyane cyane tuza tubibona, dukunda kwirebera mu ijambo ry'Imana tukarebamo intege nke zacu, tukareba ko tudasenga, ko tutajya ku rusengero, ko twibagirwa, ariko ntiturebe iby'Imana yadukoreye. Reba mu ijambo ry'Imana, urebe mu gakiza, urebe imigisha yaguhaye muri Kristo Yesu. Haleluya! Urebe icyo Imana yakugize cyo wa munsi wizeraga, nubyakira urahinduka undi. Yesu ashimwe. Haleluya! Nubyakira ukabona umwuka arabigutamitse, kuko yabintamitse, urahinduka undi, uraba umuntu mushya. Kuva ubwo yaninjiyemo naranyuzwe, ndishima ndamuhimbaza. Kuva ubwo yaninjiyemo. Haleluya! Undi muririmbyi araririmba ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga, ngo mu magana menshi y'abanyabyaha. Aho niho umukristo wa wundi yararimbye ngo munsi y'umusaraba niho nzatura iteka. Izo nizo nkuru zinezeza umukristo. Uzamubwire Yesu n'umusaraba we. Kandi nibyo Yesu yavuze ngo nimugende muvuge ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza ni ukubwira isi. Haleluya! Ibyo Imana yakoze muri Kristo Yesu. Umuryango rero Imana yakukinguriye nuko yakubabariye ibyaha, Ikuraho igikingirizo, ikuraho igitwikirizo, irongera ica inzira. Twahabonye urusika rwarasadutse, umwenda ukingiriza ahera warasadutse. Amen. Twongera gusabana n'Imana. Ubwo wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, ubu uri inshuti y'Imana, uri umwana w'Imana, uri uwera w'Imana. Imana iragukunda, yagushizeho urukundo rwayo. Haleluya! Kandi urukundo rwayo ngo ni de generation en generation. Akunda kubivuga Pasiteri Kaberuka. Haleluya! Burya Imana ku bwoko bwayo ni urukundo gusa. Ku banzi ba opoza nibo babona imivumo n'inabi y'Imana. Ku bwoko bwayo nta nabi haba. Amen. Haba urukundo gusa. Yesu ashimwe. Haleluya. Twaraganiriye turavuga ngo mu rukundo rw'Imana, kuko Imana ni urukundo ku bwoko bwayo. Ni urukundo pe. Habe na buriya bwoko bwayo bwa mbere Yesu atarapfa, bwatwarwaga n'amategeko. Imana yabitaga ishanga ryabo. Niyo hahandi twaririmbye ngo hahirwa abantu bafite Imana ya Yakobo. Haleluya. Bariya bari barahiriwe. Kandi Imana ikavuga ngo ni ubwoko bwanje. Baramu yaje kubavuma, Imana ikavuga ngo ntibaza bavumika, kuko mbarimwo nk'Imana. Nije wabakuye mu Giputa, nije ubajyana, mbarimo hagati nk'amahembe y'imbogo, kandi mbabunzemo nk'intare y'ingore. Ninde wamvumbura? Baramu akavuga ngo nanje ngo icyampa nkaba nka buriya bwoko bwavumuwe. Haleluya. Haleluya. Waravumuwe, wakiriye Yesu, uri mu bwoko bwavumuwe, uri mu bantu Imana yashizeho urukundo rwayo. Yesu ashimwe. Urukundo rw'Imana ruri hejuru yawe nk'ibendera. Rimwe na rimwe hari igihe dutekereza ko Imana itatwumva, ubundi tugatekereza ko itatuzi. Birya ni ibitekerezo by'umuntu utarahishurirwa. Ni umuntu ukiri mu nganingani, ukubitwa hirya no hino n'imiraba, bamwe Yakobo yavuze. Ariko umuntu umwuka yaretse azi ko Imana imuzi, azi ko Imana imukunda, kuko yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Azi ko Imana iba mu ruhande rwe. Amen. Kandi akabyizera, kuko tuyoborwa no kwizera. Izera ibyo. Yesu ashimwe. Uwo nguwo abatuje taza yiruka inyuma y'abahanuzi. Abiruka inyuma y'abahanuzi ni abishidikanije, ni abafite inganigani, bavuga bati ntitubizi niba ari byo, reka tuje kubaza. Amen. Haleluya. Kandi biza bintangaza cyane. Abashumba bakicara bavuga ngo Yesu aragukunda, Yesu arakuzi, Yesu ijambo rye riravuga ngo humura. Ntubyumve. Ariko umuhanuzi yikunguta yavuga ngo Imana irakuzi kandi igufitiye imigambi, ukamererwa neza ngo ni Imana yavuze. Kandi ihora ivuga mu ijambo ryayo. N'ubu ndacyabyiga, nkunda kwiga ibintu cyane. Se nibaza ndetse niki ko rya jambo ari rimwe pasiteri yabwiye abakristo ngo Imana iragukunda kandi uhumure muri kumwe, umukristo nanone agahangayika. Ariko yaje imbere y'umuhanuzi yagira utya avuga ngo Imana irakuzi, ngo akanezerwa, kuko utanezerewe mu rusengero. Amen. Haleluya. Simbizi. N'ubwana ni ukudakura. Yesu ashimwe. Haleluya. Ariko Bibiliya irakubwiye ngo warababariwe, ubwo icyaha cyakuweho, wegereye Imana, wabaye umwe n'Imana, usigaye utuye mu rukundo rw'iki? Rw'Imana. Imana iragukunda nubwo urwaye, Imana iragukunda nubwo udafite akazi, Imana iragukunda nubwo abandi bakwanga, Imana iragukunda nubwo abantu batakwitaho, Imana iragukunda uko bisa kose, bitewe nuko wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, ukamukingurira umutima wawe. Urukundo rw'Imana ruri ku buzima bwawe, wabyumva utabyumva, uko ni ukuri kw'ijambo ry'iki? Ry'Imana. Ubyizeye biraba ibyawe. Yes. Haleluya. Haleluya. Nje nanyuzwe nuko Imana inkunda pe. Abandi bonanga ntaco byambwira rwose, kuko bo ntaco bazampa. Nkundwa n'ufite byose, kundwa n'ushobora byose, kundwa n'uwompa icyo ashaka kumva, kundwa n'undinda, kundwa n'utazandeka, kundwa n'umunyembaraga. Uwo nguwo urukundo rwe rurampagije. Haleluya. Haleluya. Noneho urukundo rw'Imana sinzi si amen. Iyo mvuga babishiraga hari ruva mu ishami ryitwa ineza y'iki y'Imana. Ab'Imana ikunda nta bindi bakorera ni ukubagirira neza. Haleluya. Nubwo isi yagaragaza kubizinga ikakwereka ko hari inabi, ikakwereka ko warwaye, ikakwereka ko abantu bakwanga, ikakwereka ko batakwitaho, ariko ineza y'Imana iri ku mutwe wawe. Bya bindi winjiramo n'iby'akanya gato bizatambuka, uzinjira mu neza y'Imana. Tuza turirimba ngo yangiriye neza, angirira neza. Iyo neza y'Imana iva mu rukundo rwayo. Ni ukuvuga ngo ubwo wakiriye Yesu ukaba umukristo, uri munsi y'ineza y'iki y'Imana. Itarakwimye ijuru izabura ite kuguha umugati kweri. Haleluya. Bibiri ikavuga ngo itarimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu, izabura ite kumuduhana n'ibindi byose. Haleluya. Yesu ashimwe. Mu neza y'Imana rero twarabivuze hakavamo ishami ryitwa imbabazi. Nizo zizi twaganiriye, imbabazi z'Imana n'impuhwe zayo. Hakavamo irindi shami ryitwa ubuntu bw'iki bw'Imana. Amen. Muri rya shami riva mu neza y'Imana bivuye mu rukundo rw'Imana ryitwa imbabazi z'Imana, ni uburyo cyangwa ni ukuboko kw'Imana kutwimirira ibibi twari dukwiriye kubona, byari bikwiriye kutugeraho. Ni ukuvuga ngo twe turi abanyabyaha, twari dukwiriye urubanza, ariko Imana rwa rubanza kubw'imbabazi zayo ikarutwimirira. Twari dukwiriye gupfa, rwa rupfu Imana ikagira gute? Ikarwimira. Haleluya. Twari dukwiriye gucirwaho iteka, Imana ikabyimira. Za mbabazi z'Imana birya twe twakabonye kubera kuba abanyabyaha, Imana ikabyishiraho. Haleluya. Haleluya. Sinzi ukuntu mbasobanurira imbabazi. Ubundi imbabazi ni ukuvuga ngo uyu nguyu wari ukwiriye gukubitwa, nije usufura ngakubitwa izo yakubitwaga. Amen. Uraje ukubise televiziyo yanje urayimennye. Amen. Nari nkwiriye kukurihisha nkanakubohesha, ariko noneho nkugiriye imbabazi. Wewe ndakuretse, nije wishizeho souffrance y'irya televiziyo, nije ibabaza, wewe ukigendera, akaba ari nje uyigura, akaba ari nje wishura amagarama. Niko Imana yatugize. Yesu ashimwe. Twari dukwiriye gucirwaho iteka, twari dukwiriye gupfa, twari dukwiriye kugira kubera ibyaha byacu. Imbabazi z'Imana zidukuraho urubanza, Imana irwishiraho, zidukuraho imivumo, Imana yishiraho muri Kristo Yesu, zidukuraho ibibazo, Imana ibyishiraho. Nicyo gituma Bibiliya izivuga ngo haleluya muri Yesaya ngo yacumitiwe ibicumuro byacu, ngo Imana niyo yemeye kumushenjagura, ngo igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Imbabazi z'Imana nizo zatumye Yesu yikorera urubanza, yikorera inkoni, yikorera imibabaro, yikorera gushinyagurirwa, kugira ngo njyewe mbe libre, ndindwe bya bintu byokangezeho kubera ko nteye. Haleluya. Haleluya. Izo nizo bita imbabazi n'impuhwe. Yesu ashimwe. Ubuntu bwo ni iki buva mu neza y'Imana? Ubuntu ni ubushobozi bw'Imana cyangwa ukuboko kw'Imana kuduha ibyo tutari dukwiye, ibyo tutokabonye, ibyo tutogura. Amen. Haleluya. No mu buzima busanzwe ntawagura umuyaga ahumeka, ni ku buntu bw'iki bw'Imana. Ntawagura umuco umumurikira, ni ku buntu bw'iki bw'Imana. Noneho twagera muri Kristo, Imana ikaduha ibikomeye, ikaduha ubugingo buhoraho tutari tubukwiye, ikaduha gukiranuka, ikaduha gutsindishirizwa, ikaduha kuba abana bayo, ikaduha kuvuka ubwa kabiri, ikaduha ubwiza bw'ijuru. Ibyo byose ku buntu. Haleluya. Kandi Yesu ashimwe, igahaza ubusaza bwacu ibyiza, tubeshwaho n'ubuntu. Hari indirimbo twaririmbaga kera ivuga ngo kwa neema tunaishi, kwa neema ya Mungu, kwa neema tunaishi, kwa neema. Haleluya. Muri iyi mihanda tugendamwo kubw'ubuntu bw'iki bw'Imana. Yesu ashimwe. Haleluya. Iyo nsohotse n'imodoka mba nzi ko ndi mu buntu bw'Imana, ncurwa n'ubuntu bw'iki bw'Imana. Yesu ashimwe. Haleluya. Nta buhanga bubamwo. Hariho ubuntu bw'Imana buri ku bantu bose. Imana iragira abantu ivusha izuba ryayo ku babi n'abeza. Ririya zuba tworiciye n'umuriro w'amashanyarazi waratugoye. Haleluya. Ariko turyakira kubw'ubuntu bw'iki bw'Imana. Imbabazi z'Imana rero nizo zatumye tubabarirwa. Haleluya. Haleluya. Ntabwo nabonye umwanya wo kuganira urugero rw'izo mbabazi z'Imana. Ibintu birindwi nakuye muri Bibiliya byerekana ko Imana yatubabariye bikomeye cyane. Yesu ashimwe. Imana iravuga ngo ibyaha byawe nagutandukanije nabyo kuko iburasirazuba hatandukanye n'iburengera zuba. Yesu ashimwe. Haleluya. Imana ikongera ikavuga ngo nk'iki gicu kizaceyuka ku ijuru ngo niko neyuye ibicumuro byawe byose. Imana yarambabariye n'ubu ndacyafite umubiri, ariko iyo ncumuye Imana ibona cya gicumuro ko ari icya mbere ntigeze ngikora, kuko ibyo nakoze byose Imana yabinkuyeho. Iyo Imana ikubabariye ikureba nkaho utigeze gucumura. Imbabazi z'Imana ziragushashura. Amen. Ubundi iyo umese umwenda ugenda uta nature yawe, amazi niko amera, ariko amaraso ya Kristo iyo akumesa akugira musha. Haleluya. Arakumesa akakugira mushya. Yesu ashimwe. Noneho Imana iyo wakiriye ya maraso, ukibuka ya maraso, ukirata ya maraso, Imana yeza ibyaha burundu ikakubona nk'utarigeze gukora iki icyaha nagikora. Haleluya. Imana ikabona ni icya mbere. Yesu ashimwe. Nibuka Yesu. Yesu ashimwe. Haleluya. Nibuka amaraso, nicuza nibuka amaraso, Imana ikongera ikacyogesha ya maraso, kongera nkera nk'utarigeze gukora iki icyaha. Nicyo gituma muzavuga ngo amaraso ya Yesu ntaza asaza, aracyari en vigueur. Haleluya. Noneho ngahora ndi musha. Hari ijwi mu ijuru rivuga ngo narakubabariye, ni ijwi ngo ry'amaraso avuga ibyiza kurusha ay'Abeli. Yesu ari mu ijuru ahora abwira Imana ngo uriya yakiriye amaraso, yakiriye amaraso, yakiriye amaraso, yizeye amaraso, yizeye amaraso. Hari ikimwoza rimwe aroga nubwo afite ibibazo. Nicyo gituma umuririmbyi yaririmbye avuga ngo mu ijuru imbere y'Imana mfite umuntu umvugira, ni umukuru w'abatambyi, kandi yitwa Rukundo. Mpamya yuko izina ryanje riri ku mutima we, ubwo amvugira nta mwanzi wamunirukanaho. Satani yanibukije gukiranirwa, niwe nibuka, iwe wamennye amaraso, iwe witanze, iwe wagiye i Goligota. Haleluya. Ngatumbira mu ijuru kareba y'umucunguzi wabinkuyeho. Yesu ashimwe. Ngahora mu mbabazi za buri munsi. Haleluya. Kandi imbabazi z'Imana ziri en vigueur. Yesu yarabivuze muri disikuru, aravuga ngo naje kwamamaza umwaka w'imbabazi. Umwaka w'imbabazi wabaye kuva wa munsi Yesu azuka yicara ku ntebe y'imbabazi. Buri gihe iyo tusabye imbabazi turazihabwa kugeza igihe azayivaho akicara ku ntebe y'imanza. Haleluya. Izo mbabazi rero muza muzakira, kandi izo mbabazi, Yesu ashimwe. Haleluya. Iyo umuntu yakubabariye uramwubaha, tushaka kumucumuraho, tushaka kongera kugira gute kumubabaza. Icya mbere ni urukundo rwe rutuma umukunda. Icya kabiri ni uko yakugize uwera, tushaka kwiyanduza. Bariya bagenda bigisha inyigisho zitari zo, rivuga ngo barababariwe bikorera ibyo bagira, ntabwo bababariwe, ntibazi imbabazi z'Imana. Ubuntu mu mbabazi z'Imana bugira imbaraga, haleluya, zo kukwangisha ibyaha no kugukundisha Imana cyane, bigatuma utayicumuraho, ukanga kuyibabaza. Amen. Ikibabaza Uwiteka Imana yawe yagukunze gutyo, nawe kikakubabaza. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Nigeze kubabwira experience nagize hano. Amen. Narayivuze hano experience nagize yo ku muhanda ndimo njari ya Nyabugogo, Gasyata. Ndi mu muhanda ngenda mvuye ku Gisozi, imodoka zirahagarara zigira jam, zigira embouteillage. Umuntu arampamagara. Amategeko burya aragora cyane. Ndavuga nti reka mwitaba ubwo mpagaze, ariko kubera amategeko atera gutirisha, kubera gutinya amategeko ya polisi, mbanza kureba niba nta polisi uhaye umbona. Niko amategeko azamera. Amategeko rero burya ntaza akiranura umuntu. Iyo aza kudukiranura aya kinyarwanda aba yaratugize abakiranutse. Yesu ntaba yaraje. Haleluya. Kuko abanyarwanda bagira amategeko meza. Ikinyabupfura cya kinyarwanda n'indangagaciro. Ya. Fantastic. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ariko amategeko na kamere ntibizabihura. Ugendera mu mategeko tujura aratrisha. Ngo mara kureba mbona nta mupolisi, ndi mbwira wa muntu nti ndaza kuguhamagara. Naho polisi yambonye niba yari yuriye ku giti sinzi. Amen. Ngo ngere imbere numva ifirimbi bahita banshira ku ruhande, umunyabyaha. Yes. Niki se polisi ati wa telefone ntariko wambonye wewe, ntangira discussion. Ubundi mu mategeko buri muntu arwanira sheria. Ati sinakubonye ariko hari uwakubonye, vuga ko utatelefone. Ndi pasiteri rwose na telefone ngiturukiriye ariko nari muri jamu nari mpagaze. Ati ntabwo wari mu cyapa n'icyaha. Amen. Ankubita 35. Ndagiye. Uwo munsi sinzi uko byari byagenze ariko ubuntu bw'Imana bwari bundiho nubwo byari bisa gutyo. Yesu ashimwe. Ngo nze gutaha mvuyeyo ngiye kugera mu rugo, nibuka ko hari akantu ntaguze, mpita mpagarara ahantu ku muhanda gusa, ndiruka ndakagura. Ngo nze kugaruka nsanga aho umupolisi. Niba ari nde wamuhamagaye. Ati wahagaze ahadakwiye 20, ati zana perimi. Uburya amakosa ntawuzi uyemera, uzubona atari wakugiriye amakosa. Mpita ndakara ndamubwira ngo nta perimi mfite, sinibuka ko nayo ari irindi kosa. Niko bimera amategeko niko azagira. Aranihorera abona umuzehe warakaye, arambwira ati ndakwandikira nta kibazo. Arandika 25, ndagiye ndishuye. Tangira nyine kumva bimbabaje. Amen. Haleluya. Ngo buke rero ndagenda ngiye hariya kuri kebisi. Ya mpagiye hari ikintu nari ngiye gushaka nihuta, nkora amakosa atabaho, mpita nca muri sanse unique kuko nariko nshaka ikintu urwo ruhande rw'imodoka zimanuka nje mpaye nzamuka, mpita nzizamukana. Umupolisi arandeba aturutse nk'ahari arareba aranihorera. Ndazamuka ndimo ngenda nshaka icyo kintu ngo nkibure, ndasubira ndakata nsubira mu muhanda wanje, ndasubira ndagenda nkora andi makosa arimo arambona, ndarenga neza harya haja kuri Radisson ngo mpagere ndakata seruka kuri wa mupolisi. Mpita mubwira nti wamfashije ko ndashaka iki kintu nabuze aho kiri. Haleluya. Arambwira ati nicyo gituma utarimo wubaha n'icapa na kimwe. Nakubonye ukiviriya kurasa muri sansa unique kuragenda desordre, niko ndihuta kubera iki kintu. Umupolisi ahita ngo parika hariya, ndaparika ndamusobanurira. Aragiye ansabiye parking ku gipangu, abwiye abo ngabo ati mureke umuze aparike hano hari icyo agiye kureba. Ndaparika ndagenda kireba, anyereka naho kiri. Ngo mare kukibona aragaruka aramperekeza, ansabira abandi arabashimira ati mumureke agende ntiyanandikira n'ikintu na kimwe. Amen. Haleluya. Noneho wa mupolisi ahita ninjiramo bya bindi barya bandi banyandikiye, mpita mbibabarira byose. Yesu ashimwe. Mpita nkunda umupolisi, nkunda n'abapolisi bose. Noneho ntangira gukunda umuhanda wabo, navuga nti ntabwo nzongera kubababaza. Haleluya. Haleluya. Mpita nkunda kubera urukundo, biva mu mategeko bija mu rukundo. Naho Yesu niko yatugize, yatubabariye. Iyo uwo mupolisi aza kugira ikindi kimwe Yesu yakoze, akambabarira gutyo, ariko akaza kugira ambaraje y'imbuto nkunda imineke, agashiramo akambwira ati jana karagahebuzo. Nogiye mbaheza amarifiti nkaza mbanza nkabajana iyo barimo baja, kubera ko yangiriye neza. Yesu yaratubabariye ngo amara duha impano, aduha imigisha yose yose yo muri Kristo Yesu. Haleluya. Rero iyo wabyumvise neza ukunda Yesu, urukundo rwo kumukunda rutuma utamucumuraho, ntibakakubeshe. Haleluya. Haleluya. Bituma umukunda cyane. Rero igituma tudacumura ni uko Yesu yadukunze, kandi urukundo turarumenya. Turarusobanukirwa. Uwo mugabo turamukunda, uwo watwitangiye agasiga ubwiza, ntiyabona yuko guhana n'Imana ari ikintu cyo kubundira, akisiga ubusa, akambara kamere y'umugaragu w'imbata, akaba munsi y'imbata, akemera gufura uruziga, akemera gutanga umugongo ukaba impavu, akemera kuba umuntu kugira ngo ampuze n'Imana, akikorera ibyaha byanje. Ntabwo namuhemukira, uwo nzamukunda kandi ndamukumbura, umunsi umwe nzamubona. Haleluya! Umuririmbyi araririmba ngo mbele ya yote nitamuona Yesu kwanza. Yesu ashimwe. Aravuga ngo nagera mu ijuru ngo azabanza arebe Yesu. Dukomere Yesu amashi. Muhishurirwe Yesu kugira ngo mukunde Yesu. Haleluya, haleluya. N'ubu umuhanda w'abapolisi ndawitwararika. Yesu ashimwe. Haleluya. Atari uko bampannye, ariko banyeretse urukundo. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ya Yesu yaratubabariye. Yesu yikoreye ibyaha byawe aguhindura umwana w'iki? W'Imana. Rero dukwiriye rero kumuramya no kumuhimbaza. Yesu ashimwe. Ngiye rero mu nyigisho zacu dukwiriye kumuramya. Mutima wanje himbaza Uwiteka. Mutima wanje shima Imana. Mutima wanje vugiriza Imana impundu. Mutima wanje nezererwa Imana. Mutima wanje kanguka. Haleluya. Ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Niwe wababariye ibyo wakiraniwe byose. Ubu ngubu ndi mu mbabazi z'iki? Z'Imana. Yesu ashimwe. Rero kuramya tubanziriza muri uriya mutima, hariya mu mwuka, hariya Yesu ari, hariya hari ikara ryaka. Amen. Ririya kara ryaka rikaza kudusunikira mu bugingo mwabindi mwo mwese. Tukaramya Imana dukoresheje ubwenge, tukibuka Imana n'imirimo yayo, tukongera tukaramya Imana dukoresheje amarangamutima. Amen. Uyu mwanya rero nashatse ngo tuganire hejuru yo kuramya Imana dukoresheje ingingo mu mwanya muto gusa, kuko iyo uriya muriro watse, ubundi mu mwuka wacu habamo umuriro w'agakiza. Nzinzi indirimbo y'Igiswahili niba muyigira mu Kinyarwanda nayo, nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbera n'umuriro w'Imana urimo sigaye nyoborwa. Yesu ashimwe. Mu mitima yacu habamwo umuriro w'Imana, habamwo ikara ry'agakiza. Rya kara ry'agakiza hari igihe rifukirwa n'ibibazo duhura nabyo, rigafukirwa n'ubukene no kubura akazi no kwangwa, abandi bakuvuza, abandi bagututse, ibyo wabuze, umuyonga cyangwa ivu rigatwikira rya kara, ariko rya kara riba ririmo. Amen. Bigatuma amarangamutima ataryumva kuko ryatwikiriwe, bigatuma n'ubwenge butibuka kuko ryatwikiriwe. Yesu ashimwe. Ariko wasoma ijambo ry'Imana, wasenga ugasa n'uhushe rwa rwavumba, ugahuha ryavu rigatumuka, ryatumuka ryakara rikagira gute? Rikaka, ryaka rigakongeza ubwenge. Haleluya. Ubwenge bukibuka iby'Imana yagukoreye muri Kristo Yesu. Ubwenge bukibuka imirimo y'Imana, imirimo y'Imana yakoze mu buzima bwawe. Yesu ashimwe. Haleluya. Ubwenge bukibuka intege nke zawe, bukakubwira kubeshejweho n'iki? N'Imana. Ubwenge bwabyibuka, amarangamutima agashuha, ukanezerwa. Wamara kunezerwa, ubwenge n'amarangamutima bigaheza ingingo, ntuba ucicaye hamwe. Amen. Haleluya. Ukumva hari icyo ushaka gukora. Yesu ashimwe. Muri ibyo gushaka gukora, reka tuvuge ibi bintu uko ari birindwi. Ukumva urashaka guhaguruka. Yesu ashimwe. Sinababwiye ko uwo musaza yaririmbye mpita mpaguruka ku gitanda. Ukumva urashaka guhaguruka. Rero ukumva urashaka kuzamura amaboko. Amen. Biza muri automatique. Ukumva urashaka gukoma mu mashi. Ukumva urashaka gupfukama. Haleluya. Ukumva urashaka kubyina. Ukumva urashaka gutuza ngo ubanze utekereze imirimo Imana yakoze. Ibyo byose Dawudi yarabikoraga. Yajaga aririmba. Haleluya. Akabwira inanga y'imirya 10 neberu, akayiririmba, akabwira inanga. Yamara akabwira imisozi, akayibwira ngo nisimbagurike. Yamara akabwira inzuzi ngo nizikome mu mashi. Haleluya! Yamara kuvuga imirimo itangaje y'Imana, agatuza. Ntimuza musoma Bibiliya, hari ahantu muri Zaburi handitse ngo sela. Sela iyo uyisomye mu Gifaransa ni pause. Irya pause ni uguceceka ukumva Imana, ugakontampura n'ibitekerezo. Haleluya! Biza biryoha cyane. Haleluya! Ni ibintu biryoha, biryohera ubuzima mu buryo butangaje. Uzi uburyohe bumara umujinya, uzi uburyohe bumara ubwoba, uzi uburyohe bumara ibintu byose bibi. Uburyohe bwa firiti ntabwo bwamara umujinya, ntabwo n'uburyohe bwa mayoneze bwamara umujinya, ntabwo bwamara ubwirasi. Ariko uburyohe bwo kuramya Imana bumara umujinya, bukarangiza uburakari, bukamara ubwoba, bukamara kwirata, bukagukisha bugufi, bugatera ibyishimo. Uburyohe ugahaga, kandi ugahaga wese. Haleluya! Ubundi ibi byo kurya iyo uriye uhaga mu nda, ariko iyo wariye ubwiza bw'Imana mu kuramya no guhimbaza, uhaga no mu ntoki, uhaga no mu nzara, bigera no mu mano, bikiza, bigera no mu mitsi, bigakiza n'indwara, ukumva uri souple, ugatangira ugasimba. Haleluya! Bene ubwo buryoha abatazi Imana barabubuze. Ariko Imana ishimwe ko yaduhaye kurya kuri ibyo bintu. Tuzamurire Uwiteka amaboko. Haleluya! Haleluya! Kandi iyo wabikoze byakuvuyemo, wumva bimeze neza. Yesu ashimwe. Bifite imbaraga zo gutsinda, bifite imbaraga zo gusenya. Amen. Haleluya! Icya mbere rero nabahezaga ibice byinshi biri muri cya gitabo Imana yambaye kwandika, ariko reka mbabwire uko bisobanuye. Guhagarara, guhaguruka imbere y'Imana. Iyo bavuze ngo duhaguruke, ni umurimo dufatanije n'abamarayika. Haleluya! Guhagarara n'abamarayika bahagaze imbere y'Imana, turafatanije. Kandi iyo duhagaze ngo tuba twiteguye ko Imana idutuma, adutume hose tumwiringiye, tumwumvira. Tuba twiteguye gukora. Haleluya! Iyo duhagaze imbere y'Imana, aho ngaho ni muri Luka igice cya mbere umurongo wa 19, nta bice mvuga. Iyo duhagaze imbere y'Imana tuba twiteguye gukora. Nta uzi ukora yicaye, nta uzi ukora aryamye, uje gukora wese arahaguruka. Iyo uhagaze rero mu nzu y'Imana, haleluya, uba usa n'uwabwira Satani ngo ndi maso kandi niteguye gukora, kandi niteguye kuntuma. Ndi hano Mwami ntuma. Haleluya! Nicyo kwa guhagarara gusobanuye. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni itegeko rya pasitori gusa. Oya, iyo duhagaze hari icyo biba bivuze mu gihugu cy'umwuka. Bavuze ngo ndi prêt gutumwa, kandi ndi maso, ntabwo nsinziriye. Haleluya! Kandi niteguye gukora imirimo yawe. Yesu ashimwe. Haleluya! Ubundi kandi guhaguruka ni umurimo, guhaguruka ni umurimo, ni igikorwa cy'umurinzi gisobanura kuba maso. Iyo duhagaze nta muntu uba kubuzamuza wicara, umurinzi ahora ahagaze. Yesu ashimwe. Kugeza bukeye. Iyo duhagurutse tuba twereka Satani ngo turi maso, turinze izamu yacu, kandi dutegereje ibihembo. Nta uzi upokera yicaye. Haleluya! Haleluya! Ikindi kugira ngo nihute ni byinshi, ni ugukoma, ni ukuzamura amaboko. Amen. Ibice ni byinshi hano byo kuzamura amaboko, ariko reka turebe icyo bisobanuye. Kuzamura amaboko ni uburyo bwo guhimbaza Imana. Amen. Iyo tuzamuye amaboko tuba duhimbaje iki? Ni uguheza Imana icubahiro. Kuzamura amaboko ni uburyo bwo kugaragaza ibyifuzo, ibyifuzo tutavuze, ibyifuzo biri ku mutima. Ariko iyo uzamuriye Imana amaboko, Imana ngo isome ibyifuzo mu biganza byawe. Kandi ndashima Imana kuko ntawe uzamura amaboko apfunyitse. Twese umwuka watubwiye kuyazamura turambuye ibiganza, Imana ngo igasoma ibyifuzo mu biganza byacu. Haleluya! Ikindi kandi kuzamura amaboko ngo ni ukugaragaza inyota dufitiye Imana. Iyo ngize gutya mbabwiye Imana ngo ndanyose, kuko imparakazi yahagizwa no kubura imigezi, niko umutima wanje ukunyoteye Imana. Haleluya! Zaburi 143. Ikindi kandi iyo tuzamuye amaboko ni oleme, tuba tubwiye Imana ngo ntacyo dushoboye, ni wowe udushoboza, ni wowe uduha byose, tubikomora iwawe, imbaraga ni wowe uziduha, ntidushoboye kwirinda. Haleluya. Rero tuvuga tuzamura amaboko, zamura amaboko uvuye ku ikara ry'umutima, uyazamura ubikunze, uyazamura unezerewe, kandi nuyazamura uzabona umugisha. Haleluya. Nzinza mbimenya abantu bazamura amaboko ku bw'itegeko, ntabwo umubona ko ayazamuye neza, ayagira gutya, amaboko apima nk'ibiro 50, ariko iyo yanezerewe amaboko ahita yirekura. Haleluya. Kandi uwo mwanya Imana igira icyo ikora, isoma ibibazo byawe, imenya inyota yawe, imenya intege nke zawe. Kandi haleluya, tuze tuzamurira Uwiteka amaboko. Reka tuzamurire Imana amaboko tuyiheshe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Icyo ni igikorwa cyo kuramya Imana no kuyihimbaza cyiza cyane. Yesu ashimwe. Haleluya. Ikindi kandi kuzamura amaboko ngo ni gupreta serma. Ntuzabona umuntu ugiye kuvuga bagize ministre azafata idarapo akagira gutya. Iyo tugize gutya tuba tuvuga ngo Mana uri Imana iteka ryose, ni wewe papa, ni wewe Mana itazahinduka, ibyo turabirahiye, natwe turi ubwoko bwawe. Haleluya, haleluya. Kuzamura amaboko kandi ni intwari itsinda umwanzi. Yesu ashimwe. Mu maboko harimo ibifaro, iyo yazamuye gutya ukayatunga ku kibazo ufite, cya kibazo kirakubitika. Ndashaka kubibutsa Mose igihe yazamuye amaboko Abameleki bakagira gute? Bagatsindwa, kandi yayamanura bakavansa. Aroni na Huri bamutega ibuye barayazamura burira, Yoshua kubita abanzi. Haleluya. Kuzamura amaboko rero ni intwari itsinda iki? Umwanzi. Yesu ashimwe. Hakaza rero gukoma mu mashi. Haleluya. Iyo dukomera Uwiteka amashi ni kumuhesha icubahiro. Yesu ashimwe. Hari amashi y'Imana, hakaba n'amashi duha abantu. Burya amashi ni nko gutanga impembo. Turi dukomera baririmbye amashi tukayakoma, dukomera Imana amashi. Noneho nje narabigabuye, iyo tuyakomera abantu nyakoma nyine nkuko asanzwe, iyo ari ay'Imana nyashira hejuru y'umutwe. Haleluya. Yesu ashimwe. Kandi nkibuka imbaraga z'Imana. Kandi iyo dukoma mu mashi ngo tuba turimo dutyaza amagambo tuvuga. Iyo ukoma mu mashi yakoma urimo uvuga amagambo y'ubutsinzi, ya magambo ngo atyazwa na ya mashi. Haleluya. Bigatuma akora umurimo mu gihugu cy'umwijima, abadayimoni bagasenyagurika. Gukoma mu mashi, ibyaremwe byose nabyo bikoma mu mashi. Hari umurimo wo gupfukama, ni umurimo ukomeye cyane. Kugira ngo turangize amasaha yacu yagiye, hakaza n'umurimo wo kubyinira Imana, ariwo turangizaho. Hariho no gucuranga n'ibindi. Haleluya. Nasaba n'abaririmbyi mu kanya ngo tube nk'ababyinira Imana gatoya. Umushumba Aroni akunda kubyina cyane, nubwo atabizi ariko ibyo abyina biramubera nta kibazo. Haleluya. Ariko tuza tubyinira Imana. Abaririmbyi, burya kubyinira Imana ni urwego rw'ibyishimo ruhanitse, ni nko kwivuga umuhanyi. Ubundi iyo umuntu yakugabiraga waratambaga. Yesu ashimwe. Kandi umwami uriya Musinga na Rudahigwa n'abandi, iyo bageraga mu gikari cy'ubwami ukamutambira, yaguhaga inka cyangwa akaguha ubutaka, akagurira shefu. Iyo wabyiniye Imana uvuye inyuma, uhava yakugabiye, uhava yaguhaye. Haleluya. Kandi amaguru yacu agenda atanga umugisha. Yesu ashimwe. Aho akandagiye hose agira gute? Atanga iki? Umugisha. Kuko twarejejwe, ibirenge byacu byarejejwe. Yesu yogeje ibirenge by'intumwa. Petero aramubwira ati winyoze ibirenge, undi aramubwira ati ntakojeje ibirenge ntaho duhuriye. Petero ngo abyumve gutya aravuga ati ubwo ari ukuhura nawe nyuhagira hose. Yesu aramubwira ati ubwo nageze ku birenge ahandi narangije, kuko ibirenge ari by'umuntu yoza nyuma. Ubwo rero narakwejeje, umaze kwera, ibirenge byacu birogeje, tugomba kugenda tubikandagiza aho dukandagiye tugatanga umugisha, aho tubyiniye tukagira gute? Tugatanga umugisha. Haleluya. Abaririmbi muzamuke mushiraho akaririmbo k'igisirimba kugira ngo tube nk'abacinira Uwiteka akadiho. Yesu ashimwe. Mureke rero tuze turamya Imana dushingiye ku byo yadukoreye muri Kristo Yesu, cyane cyane ko yakinguye umuryango w'imbabazi. Haleluya. Ibyaha byacu ngo bitakure, ibishira munsi y'inyanja. Ibyaha byacu ngo bishira mu mugongo wayo. Ibyaha byacu ngo ibyaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyibuka ukundi. Haleluya. Muzi umuntu ukubabarira ntiyibuka ubugome bwawe. Yesu ashimwe. Kandi turi muri kamere y'ubugome. Mukore courage nk'abasore. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe. Akaririmbo se kaje mu bitekerezo nje ntaka abagafite rero mukazane abandi duhaguruke turirimbire Uwiteka, tumushimire, umutima wacu uhimbaze izina rye ryera. Haleluya. Nakaheri mwihute, nkunda ibintu byihuta. Ni uhindura amateka, uwari umushumba akaba umwami, nta na kimwe kimunanira agenga ibihe. Ni uhindura amateka, uwari umushumba akaba umwami, nta na kimwe. Ego. Ego. Icyubahiro Mwami, ni wowe dutambira, dutamba ineza watugiriye muri Kristo Yesu. Icyubahiro ni icyawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Akiriza imbyino Mwami. Haleluya, haleluya, haleluya. Kadushimira Uwiteka. Akiriza imbyino zacu Mwami. Akiriye imidiho, akira ibi byishimo, akira ibi bitambo by'amashimwe. Tugushimira ibyo wadukoreye muri Kristo Yesu. Tugushimira agakiza waduhaye. Tugushimire Mwami kuko watubabariye. Tugushimire ko wemeye kutwakira. Tugushimire ko turi mu gituza cyawe. Tugushimire ko waduhaye ijuru. Tugushimire ko waduhaye ubugingo buhoraho. Tugushimire ko urukundo rwawe ruri hejuru yacu. Tugushimire ineza yawe. Tugushimire imbabazi zawe. Tugushimire ubuntu bwawe byagaragariye muri Kristo Yesu. Yahumura amaso y'aba bantu bamenye ibyo wadukoreye Mwami, maze bishime. Urakoze kubw'icubahiro cyawe Mwami. Icubahiro wagaragaje, ugaragara kuri uwo kubahwa, ugaragara kuri uwo gukundwa kubera ibyo wadukoreye. Turagukunda Mwami, tugukundira imirimo wadukoreye, tugukundira agakiza waduhaye. Urukundo tugukunda Mwami rutuma tutagucumuraho. Abarwayi bakize, abafite ibibazo bikemuke, babone ukuboko kwawe Mwami. Cyane cyane uhumura amaso y'imitima, tukubone Yesu. Tugukomeye amashi, tukuvugiza impundu, kuko uri Mwami w'abami n'umutware utwara abatwara. Amen. Haleluya.